iki ni ikiganiro Barada Vibes, ngendi Barada. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku buryo 9 abashakanye bubaka mu rugo cyangwa se bakoramo imibonano mpuzabitsina. Niba utarakoze subscribe wayikora ngo ujye ubona ibiganiro nkora. Hari rero abakora imibonano mpuzabitsina barashakanye kenshi kuko babikunze, hari abayikora gake ariko ako gake kakaba gafite icyo kamara, kakaba gafite ingufu. Hari n'abatayikora bakaba biberaho, umugore ntazi uko bimeze n'umugabo ntazi uko bimeze. Hari noneho n'abatayikora n'abashakanye bagajya hanze. Guhuza rero urugwiro, kubaka urugo cyangwa kuryamana n'uwo mwashakanye ni ikintu cyiza cyane. Aha rero hari ibyiciro cyangwa se hari uburyo 9 abashakanye bakoramo imibonano mpuzabitsina. Hari abashakanye bakora imibonano mpuzabitsina barimo biyunga, ugasanga hari ibintu batumvikanaho, hari ibintu byatumye bavugana nabi, barakaranyije, bafitanye ibibazo muri rusange, bakiyunga bakavugana ku bibazo bafitanye, bakavugana ku kintu bapfaga, bagasabana imbabazi. Muri kwa kwishimana, muri kwa guserebra cyangwa se kwishimira izo mbabazi bahanye, bagakora imibonano mpuzabitsina kuko baba bamaze iminsi bakumburanye, batavugana, barebana batavugana, bafitanye twatuntu nyine twatumaga badahuza. None icyo gihe rero kwirekura birenze urugero basanzwe birekuriramo, hakiyongeramo kwishimira uko kwiyunga kwabo, hakiyongeraho noneho no gushimishanya kuko bari bakumburanye cyane. Ese nawe uri mumva iki kiganiro, niba warashatse bijya bibabaho? Ubwo bwari uburyo bwa mbere. Uburyo bwa kabiri rero ngo abashakanye bajya bakoramo imibonano mpuzabitsina, gukora imibonano mpuzabitsina yo gukira, yo kwivura. Hari indwara zivurwa no gukora imibonano mpuzabitsina. Ahangaha rero imibonano mpuzabitsina ivura nikozwe neza, igakora witonze, gahoro, udahatiriza, buri wese abishaka, ugafata umwanya wawe ku buryo mwese mwumva mugeze ku ngingo nyayo. Imibonano mpuzabitsina rero ivura, abashakanye bayiganiraho, barayipangira, bakayifatira umwanya, bakayikora buri wese ku rwego rumushimishije. Buri wese agaha umwanya mugenzi we, akamugerera aho ababara, nta kibirukansa, ntacyo mwikanga. Ugasanga umuntu arabizi ko iyo arwaye umugongo mugenzi we akamuha umwanya, bagakora urwo rukundo, donc bagahuza urugwiro, umugongo ukira. Akaba bizi yuko iyo amaze iminsi arwaye umutwe, afite stress, bagahuza urugwiro akira. Ese mu rushako rwanyu iyo mibonano mpuzabitsina igibaho? Ese mwebwe bibavura iki? No kuri nakwishimira kumva ubuhamya bwanyu. Ni ikiganiro Barada Vibes, ngendi Barada. Tugeze ku bwoko bwa 3 cyangwa se ku buryo bwa 3 abashakanye bakoramo imibonano mpuzabitsina. Hari imibonano mpuzabitsina yo guhimana cyangwa se guhana mugenzi wawe. Nk'abashakanye rero bijya bibaho ko wanga kuryamana cyangwa gukora imibonano mpuzabitsina na mugenzi wawe mwashakanye kubera ikintu runaka aba yakoze. Umwe yakwanga ko muryamana kubera impamvu runaka, arwaye, atameze neza, se nyuma yamera neza yashaka ko muhuza urugwiro, wowe ukabyanga, donc ukamera nkaho urimo umuhima. Bimeze nko kuvuga ngo cyagiye se ko wanze, reka nanjye nkwange. Bijya bibaho. Ibi rero ntibikwiye kubaho mu bashakanye kuko n'ubwana cyangwa se no guhimana kutagira icyo kubungura. Hari n'abantu njya numva mugenzi wawe hari ibintu atuzuza, hari ibintu mutumvikanyeho, noneho ngo mukumuhima, uretse kwanga ko muryamana ahubwo ukanajya no kumuca inyuma. Niba rero ujye ubikora, ujye wisuzuma, ese nawe nk'uko umuca inyuma kuko ngo umuhana kuko yakwimye, yanze ko muryamana, nawe wabikoze, byagushimisha? Hari abantu rero bakora imibonano mpuzabitsina barashakanye ariko ugasanga ari uguhimana no guhana mugenzi wawe. Wanze gukora ibi, nanjye ntago biri bushoboke. Ugasanga kugira ngo yemere yuko baryamana, undi hari ikintu agomba gukora, hari ukuntu agomba kwitwara. Imibonano mpuzabitsina rero yo guhimana, yo guhana mugenzi wawe ntago ari myiza, kuko burya waruzi ko uko umuhana kenshi, niba ariko nabivuga, yo uko umuhima kenshi, bigera ahantu no kugushaka bigashira. Kuko hari igihe umubiri uganza umuntu akemera ko muhuza urwo rugwiro cyangwa se muryamana kubera nta kundi yari kubigenza, ariko muri watishimye bitewe n'uburyo wamufashe, n'uburyo wamuhimye, n'uburyo wamuhannye. Ugasanga arayikoze hahandi na nyuma ahita avuga ibi ni ibiki nkoze, akiyanga kubera ukuntu wamugenje, wamugaraguje hagati, wamucishe hirya no hino. Ikiganiro ni Barada Vibes. Turi rero kuganira ku buryo 9 bashakanye bakoramo imibonano mpuzabitsina. Uburyo bwa 4 ngo ni ukubaka urugo byateguwe. Ni igihe rero abashakanye baba barumvikanye bagapanga gahunda yo guhuza urugwiro,
ku bafite ubushobozi hari igihe bajya ahandi, niba ari abantu bafite akazi bagasaba konje, bakava mu rugo bakajya ahandi hantu ari babiri gusa kandi bazi ikibajyanye, nta kibakanga, telefone n'iki, nta bana basakuza, ntaki. Hari n'abandi usanga bapanga akavuga ati abana bagiye ku ishuri kana tugende mu rugo, kuko badashoboye kujya hanze, kuko badafite uwo mwanya, cyangwa se n'abo bana batabasiga. Mukisanzura mugakora ibyo mushaka byose muri babiri kandi mwirekura kuko mwabipanze. Iki gikorwa rero ngo niba kijya kibaho cyangwa se kuri mwebwe mubikora, ni ikintu kitibagirana. Hari n'ababikora mu gushaka stock. Ntitwirangagije ko ubuzima bushobora gutuma mudahura kenshi, mutisanzura kenshi, ariko ubu buryo iyo mubukoresheje ukuramo iki satisfaction, donc kuba wishimye, uburi ku gasongero k'ibyishimo ku buryo ntacyo ushinja mugenzi wawe. Ese ubu buryo mwebwe mwashakanye murabuzi? Mujya mubukora se? Ubundi buryo rero abashakanye bakoramo urukundo bahuza urugwiro, abantu barahirira cyane, ni ukubaka urugo cyangwa se guhuza urugwiro bya vuba kandi bitunguranye. Ni hahandi abashakanye bahura, nta kintu bapanze, ntaki, ariko umwe akabwira undi ati bwino nkubwire. Bakaba bameze nk'abantu biyiba, bafite umwanya mutoya, bagahita bakora imibonano mpuzabitsina gutyo. Ababigerageje benshi bakubwira ko ari uburyo bwiza ngo bahitamo gukora uduturu twinshi dutunguranye kurenza inshuro nyinshi zitinda cyangwa zipanzwe, aho kuvuga ngo tuzabikora gutya, umwe ameze neza undi arushya cyangwa se yabonye akanya, oya, ariko bakabikora gutyo ku buryo bashobora gukora utwo duturu twinshi cyane mu gihe gitunguranye batanatekerezaga, kurenza guhora bategereje bya bindi bizafata umwanya kandi ntibibe, kuko ngo hari igihe upanga ibintu bigapfa cyangwa ntibishoboke. Uku guhuza urugwiro rero vuba kandi bitunguranye ntibisaba protocole nyinshi, kandi noneho nta nubwo bikunze kubera ahantu hamwe n'ahantu hadasanzwe. Umwe mu bashakanye atungura mugenzi we, undi yamwemerera bikaba amahwi. Ese mwe mwashakanye mwumva iki kiganire, nihe hantu hadasanzwe mwigeze kwisanga muri gukorera sex mu buryo mutari mwiteguye? Iki kintu mwibuke yuko ni uguhuza urugwiro, ntago ari abantu bari bose bakora bino bintu. Gukora imibonano mpuzabitsina itunguranye cyangwa ahantu hadasanzwe, nuko muha mwiyumvanamo, nuko muha mukundana, nuko muha muhuza. Mu gihe rero mudahuza, ibi ngibi ntabwo bishoboka. Biterwa n'ukuntu umuntu akwiyumvamo cyangwa se ukuntu akwizera, kavuga ati kanaka nta kibazo tugende. Ubwo ni uburyo bwa gatanu. Ese mwebwe mukoresha ubuhe? Ikindi kintu, hari abantu usanga bafite uburyo bumwe budakuka batajya bahindura, hakaba n'abandi bavangavanga. Muri uko kuvangavanga nyine rimwe bagakora ubu buryo bwa mbere, bwa gatanu, bwa kangahe, ni nabyo bizana iki? Bizana urumuri mu rukundo rwabo, mu mibanire yabo. Ni cya kintu kirwanya ibintu bihoraho, akamenyero, ugagira ahantu ibintu bikakurambira, kuko ni nk'inigi imwe. Nahangaha rero mujye muhinduranya, muvuge muti reka tugerageze ubu buryo. Dukomeje rero n'ikiganiro Barada Vibes, turimo turareba uburyo abashakanye bashaka gukoramo imibonano mpuzabitsina bubaka urugo. Hari ubu buryo ushobora gukora imibonano mpuzabitsina mu buryo bwo gutera morali uwo mwashakanye. Ushobora kuguyaguya uwo mwashakanye mugahuza urugwiro, ugasanga umuteye morali yo gukora ikintu runaka cyangwa se ukakimubuza. Urugero, hari igihe nk'umuntu aba yiganyiriza gukora ikintu, tuvuge ashaka kubyuka, hari ikintu yaragiye gukora, ugasanga arimo ariganyiriza, afite ubunebwe, ageze gute. Uko kuntu umuguyaguya, umupfumbata, ugira gute, bikarangira mugize ibihe byiza, bikarangira mukoze imibonano mpuzabitsina. Noneho ugasanga nyuma cya kintu yararimo yiganyiriza gukora agahita agira morale, agahita abyuka akajya kugikora. Cyangwa se ugasanga bibaye imbarutso yo kuvuga ati po, agahita yigumira mu buriri, mugakomeza mukiriyamira, mugakomeza mugahuza urugwiro, ugasanga morale ibaye nziza. Cyangwa se ahari n'uvuga ati wanteye ishaba, byagenze gutya, ushaka watumye untera morale, numvaga nta morale, numvaga nta ntege, ariko intege zaje. Hakaba na za ntege igihe zicika, ariko zigacika mu buryo bwiza. Mwebwe mukundana, mwebwe mwashakanye, aka kantu ni akantu keza, kuko gatuma umuntu yisetsa, akishima, yibutse ibintu byabaye mu gitondo mbere yo kuva mu rugo. Tugeze rero ku kintu cya 8, guhuza urugwiro uhemba uwo mwashakanye. Uwo mwashakanye hari ikintu kiza yakoze, yagezeho, yishimiye, nawe nka sheri we rero muri kwa kundi tuvuga ngo kumuba hafi no kwishimira iterambere rye cyangwa se ikintu kiza cyamubayeho, ukamwishimira, umwitegura, maze mugahuza urugwiro, ukamuhemba, ukamuha congratulation bitewe n'icyo kintu. Ubu bwoko rero bwo gutera akabariro ntabwo ari round imwe, ahubwo ni uduturu twinshi, ndetse rimwe na rimwe ukareka mugenzi wawe agakora ibyo ashaka,
ibyo akwifuzaho akirekura, ntumubangamire ngo umuzitire, kubera ko aba yishimye cyane. Ibyo byishimo rero bikagaragariramo aho ngaho. Ese mujya mubikora? Byigeze bikubaho? Byagenze gute? Tugeze rero ku buryo bwa 9. Uburyo bwa 9 ni uburyo abantu bi-exprimamo, ni uburyo abantu bahuza urugwiro nk'abashakanye. Ni imibonano mpuzabitsina igamije gutwita no gutera inda gusa. Pozisiyo imwe, turi imwe, mugategereza ko inda izafata, undi mukarekera. Itafata, mukongera ukundi kwezi, mukagerageza gutyo. Hari n'abantu usanga umugabo ateye inda, umugore aratwise, bikaba birarangiye, bakazongera guhura igihe bateganya kubyara undi mwana wa kabiri. Cyangwa se ugasanga umugabo yateye umugore inda, umugore ngo yaramuzinutswe ntanamwegera, cyangwa se n'umugabo ugasanga ntamwegera, amezi 9 agashira, umugabo atongeye kugira gute guhuza urugwiro n'umugore we. Gukora imibonano mpuzabitsina igamije gutera inda no gutwita gusa, amezi 9 akabyara akarira umwana, ntiyongere kumwegera, bashaka gutwita kongera. Cyangwa ugasanga umwe mu bashakanye yumva yuko guhuza urugwiro, gukora imibonano mpuzabitsina nk'abashakanye ari ugutera inda no guterwa inda gusa, nta kwishimisha kubamo. Nguko rero bwari uburyo 9, ariko nawe ushobora kubuza ubundi, wazanyandikira tukabuganiraho. Wowe nk'umuntu ufite umugore cyangwa ufite umugabo, ni ubuhe buryo hano mukora? Ubu buryo nabuvuze kugira ngo mwese nk'abashakanye mubigiremo uruhare 50-50. Ntukajye wumva ngo ni uruhare rwa kanaka. Oya, 50-50, kuko mugenzi wawe abishaka wowe utabishaka ntago byemera. Nsoza rero ndabashimiye kuba mwafashe umwanya wanyu kumva iki kiganiro, kandi nizere ko nzabona ibitekerezo byanyu mumbwira kuri iki kiganiro. Murakoze cyane na Ribarada, ikiganiro cya Ribarada Vibes.